kuva muri 2003 LCD giye muri leta sinumva ubuyo asubira gukorana n'u Rwanda gukorana wenda bavuga nuko ababishinja LCD gukorana n'u Rwanda byenda babashingira kuvuga ngo bazari asirwerwa na bamuzi nyarwabo kubera ko bameze nk'abavyawe cyangwa batangiye politike yabo inzego bagezemo u Rwanda ni gogo gwabazamuye kugeza bageze iyo hejuru ibyo niko byagenze mu byukuri ariko tibivuze ngo bazaguma bakorane ko muri politiki ibintu birahinduka nimba batakiri mu vima politiko militaire ikindi parti politike gusa u Rwanda rwayifasha niki no gusobanukirwa abantu bagakanguka hari abantu benshi bataramenya ko leta yahagurukiye umututsi wese utuye muri Kongo ndetse batangiye n'ibindi bintu byo guhakana ko nta mututsi umukongomani wa umututsi n'umunyarwanda bahakana mbese existence y'umututsi ku butaka bwa Kongo mwagiye mwumva ama video atandukanye y'abaextremiste benshi b'abakongomani mbere FRC yabanje kuba FRC kwa Masunzu ya shamba rya General Masunzu inyuma none ya Gomino ije iba FRF ahubwo nibyo yari FRF nubwo iyo zina rya Gomino yagumye kuhaguma ariko yabaga ifite ambition politiki nikimenyimenyi yaje kwemera kuva muri kuva mu ishyamba ikajya muri leta kubera ko CNDP nayo yari yarangiye yagiye muri leta nimba mubyibuka neza igiye CNDP igiye muri leta cyage general Rankunda afunzwe CNDP igahita ijya muri leta ikimara kugera muri leta ba general Makenga nibo bagiye ruguru baje gukonvenka abanyamurenge bari muri Gomino ba Colonel Makanika baremera nabishyamba rirarangira cyose mwese mukurikirana ibiganiro byacu aho muherereye ku migabane itandukanye abari muri America mu Burayi Aziya ndetse na Australia tugaruke mu bihugu bya Perdi Gralake bihugu by'ibiyaga bigari ari naho ikiganiro cyacu kiza kuba giherereye by'umwihariko muri est ya leta ziharanira demokrasi ya Congo turaza kuba tuvuga ku ntambara zirimo kuvugwa kandi zigize igihe zimitwe twaje ntwaro muri est ya Congo ariko by'umwihariko tugaruke kubitureba twebwe abumva ururimi abitwa abatutsi kongole cyangwa se abanyamurenge n'abanyamasisi nkuko mwagiye mubibona mu biganiro twakoze ubushize nitwa Bonfise Gapango muhumure muri kiganiro ndaza kuba ndi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wanje nitwa Aimable Prof Legend TV umutumirwa wacu n'umwanditsi w'ibitabo n'umusesenguzi ndetse akaba n'umuntu ukora ibiganiro by'amateka kuri channel ya Menya Amateka abantu benshi wenda bamaze gukurikira ariko bashaka kuba batazi ubikora kubera ko abikora behind camera cyangwa se atagaragara ndagira ngo nawe yabibwire urakoze cyane nitwa Maître Munezero wili ninje ukoresha ikinyamakuru cyitwa Menya Amateka mbere yuko tuja mu kiganiro cy'uyu munsi ngo tubivuze urumwanditsi w'ibitabo ubwize igihe ariko nanone kuri none ukaba uvuga ibintu mu mateka kuri audio ndetse na video ubwize igihe ubikora n'iki byatanze kuki wibanda ku basirikare n'ubutwari bwabo gusa mu gihe wari kuvuga ku bantu bose urakoze cyane impamvu nibanze ku basirikare nuko nabonye bataravuzwe mu bitabo nagiye mbona byanditswe mbere yanje cyangwa se mbere uko njewe nandika numva nandi mateka yacu ashobora kuzibagirana bituma ariho focusing n'icyo byamaze byarakimaze mu by'ukuri uko uzafashije kumenyekanisha uko abasirikare b'abanyamurenge bagiye bicwa mu bice bitandukanye dore ko bishwa ari benshi kandi mu bihe bitandukanye rero kumenyekanisha amakuru byari ngombwa cyane byafasha abanyamurenge muri rusange ariko cyane cyane abantu batoya urubyiruko rw'abanyamurenge runyanyagiye mu mahanga atandukanye utazi amateka yacu neza nuko abavandimwe ababyeyi babo bagiye bicwa mu bice bitandukanye
inyungu mu byukuri nyinshi nanakoze na liste nagerageje gukora liste nubwo atari ya bose ariko iyo liste irafasha cyane akenshi nkunze kuyibona bayikoresha igihe cyo kwibuka iyo bibuka abanyagatuma bibuka n'abandi bagiye bikigwa handi izo liste zirifashishwa cyane nka facte zerekana koko ko ibyo tuvuga bitari mu magambo gusa mbona no kubwira abantu ni njye wakoze za liste wenda baza babona rimwe na rimwe hari igihe ngira wicya nkabona abazizanye kuri za WhatsApp liste z'abantu bagiye bikigwa mu gitandukanye ni njye wazikoze kandi zagiye zifasha abantu mu buryo butandukanye. Uri n'umwanditsi w'ibitabo nk'uko yabivuze ibitabo uzakugeza ubu ngubu ni ibi umaze kwandika ni iki bifasha kubonya ngo urenge se feedback yabo ni iyihe kuri wowe? Ok, ibitabo nanditse bibiri nibyo navuga by'ingenzi nubwo hagiye habaho n'ibindi bitoya ariko bibiri byavugaga ibintu byenda gusa ariko kimwe cya bivuze mu buryo bugufi ikindi kivuga mu buryo bwagutse cyane. Cya mbere cyiswe ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge muri Congo s'abanyamurenge n'abanyamurenge n'abandi basa nabo cyangwa se abatutsi muri Congo mu myaka y'igihumbi kuva igihumbi kuri 1996 kugeza muri 2004 niho nari naragarukiye cya mbere. Icya kabiri cyo navuze ubwicanyi bwose bwakorewe abanyamurenge kuva na mbere y'1996 ukagera muri ubu bwicanyi turimo dukorerwa kugeza n'ubu ngubu iwacu mbese nacanditse mu 2020 bwari ubwicanyi kuva icyo gihe kugeza mu 2020 icyo byamaze mu by'ukuri byarafashije cyane abantu cyane cyane urubyiruko batari bazi amateka yaba ya Kongo cyangwa yacu baboneye kumenya ibintu byinshi abandi bagenda bamenya uko ababo bishwe aho bagiye bikirwa mu bice bitandukanye mu by'ukuri byagize akamaro cyane nabirebeye kuba abantu barakunze ibyo bitabo babiguze ari benshi n'abandi bagiye banyandikira banshimira bambwira ko aribwo bamenya amakuru y'ababo uko bishwe ahantu bagiye hatandukanye. Mbere yuko rero tugera ku birimo kuba uyu munsi bya M23 twirwaneho gumino ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bishamikiye kuri ba bandi twavuze abanyamurenge abanyamasisi ndetse n'abanyejomba nibo n'abavuga ururimi ngirengo reka duhere inyuma ho gatoya abo bantu bahuye n'ibibazo bikomeye muri iyi myaka yo hambere reka duhere wenda ku gihe cyamo ubutu tugenda wenda tuca hejuru kubera ko tugiye tubirambura zose ntabwo twabivuga byatangiye gute wenda byaje gute baje kwangwa gute bitwa irindi zina bangwa n'abakongomani? Ayo mateka ni maremare kuyahina ntibyoroha bitewe n'umwanya w'iki kiganiro ariko nihuse ibintu byatangiye kera igihe cy'abakoloni uko abakoloni bagera muri Congo cyangwa se muri Afurika muri rusange basanze abaturage bari bahari bari bafite imiyoborere bagiye bagira bari bagiye bagira utondo bitaga sheferi indigene mbese bwari ubuyobozi bwabo buto buto basanga ubwoko runaka bufite sheferi bukagira umwami wabo gutyo gutyo nono abakoloni bagiye kuorganiza amateritware mu buryo busha bwo kubaka cyangwa kugenga amateritware manini nayo bagira amashefiri bakayagira manini basi primye aya banyamurenge abanyamurenge bari bafite amashefiri abiri bari bayoboye aho bari bari ariko basiga aya yandi moko nk'ababembe abafurero ndetse n'abavira n'abanyitu ndavuga abari baturanye n'abanyamurenge ibyo sefereza abanyamurenge bazo basikurima none abanyamurenge bisanga nta butaka basigaranye bakwita ubwabo bituma bariya batangira kubita abashyitsi imibanire mibi itangira gutyo birakomeza byaje kwiyagarava igihe cy'intambara yiswe ya Murere iya Murere yari yaje igamije kurwanya ubutegetsi bwa Kasabubu na Mobutu ariko byaje kugera muri Sud Kivu birahinduka kubera ko abari bakuriye uriya mutwe dukunze kwita wa Murere bari babaturage babana n'abanyamurenge y'amoko bicara bakebakebana none bashaka kwifashisha ububasha bari bagize
kubera ko yari mu vime fite intwaro ifite nabayifasha none zambaraga umutwe wa muri warufite bashaka kuzikoresha banestraliza abanzi babo kujya bavuze ngo umwana uzumbira ngo akwito yanga agakwito basangira bari bafite byinshi bahuriraho niyo mpamvu bahise bahindukiza aho kurwanya ubutegetsi barwanyaga bibasira abanyamurenge batangira kubica bigenda bizamuka urwango rwagiye ruba rero rwakomeje kugenda ruba grave kubera izindi mpamvu zitandukanye hari abahutu nako mu Rwanda hari abaye icyo bita revolution 59 abatutsi biruka mu ngoma ya cami yari hari none abahutu bawe i Rwanda bafashe ubutegetsi none babatutsi baje muri Congo basanga abanyamurenge hariya n'abatutsi mu Kivu abanyamasi n'abanyejomba bahita babanga ikivunge bose bakitwa abanyarwanda uko abanyamurenge icyo gihe nabo bitwaga abanyarwanda nayo mpamvu baje gushaka izina bita abanyamurenge kugira ngo bitandukanye n'abariya kuko abanzi babo baprofitaga ibyo ngibyo noneho iyo confusion bagahita babashyira mu gatebo kamwe bose bakabita abashitsi urumva rero byarakomeje ndetse byageze aho abanyapolitiki batandukanye muri ayo moko bashaka uburyo bambura abanyamurenge ubwenegihugu babigerageje kenshi ariko abanyamurenge hamwe n'Imana bagenda babiburizamo uza byumva nibyo babisaba baharaniye bari bafatanyije n'abandi bagabo b'abanyamurenge b'intwari barimo banyabigendera Chef Kabarure n'abandi n'abapasiteri ndetse n'abandi batwari nubwo babiburizagamo gutyo ariko urwango ntirwashiraga n'ubundi hagati y'ayo moko n'abanyamurenge byakomeje gutyo kugeza 94 ubwo mu Rwanda habaga jenoside yakorewe abatutsi none abahutu bari bayikoze bagahungira muri Congo bagera muri Congo ngo muri Nord Kivu bahasanze abandi bahutu b'abakongomani nabo batabanye neza n'abatutsi baho bahita babinjizamo ideoloji ya jenoside bibasira abatutsi bo muri Nord Kivu ibo barameneshejwe 94 bahungira mu Rwanda ntiyagira umututsi n'umwe wasigayeyo muri Sud Kivu nitwe abanyamurenge twagize nk'amahirwe bitewe hari no kuba akarere abanyamurenge yari atuyemo kari gasa n'akari inyuma y'iriya misozi n'imiremire ntabwo interahamwe n'ingabo zatsinzwe kuri leta bya Imana zahise zizamuka ngo zirenge imurenge zitangire zigire abantu nabi cyane zagumye muri plaine ariko hari n'ibibazo by'umutekano mukeya n'ubutegetsi buri muri Congo hari amazi igihe kitari kinini nyuma yuko hari harangiye icyo bise ngo ni conference nationale souveraine yabaye Kinshasa itwara imyaka ibiri yigaga ibibazo bya Congo bya insecurity ikibitera none nyuma y'iyo conference baje gutora ntuze komisiyo y'abadepite baje kwankita mbese muri este iyo komisiyo yaje gukora raporo mbi cyane raporo yiswe muri raporo vangu ibibazo byose ibishyira ku bantu bavuga ururimi rumeze nk'urwacu nuvuga ngo abanyamurenge n'abatutsi bo muri Nord Kivu ndetse baje gufata n'umwanzuro wo kuvuga ngo baba mu rw'ubwenegihugu basohoye itegeko riba mu rw'ubwenegihugu ariko nubwo abahutu baragiye muri Sud Kivu batazamutse ngo barenge iriya bica abantu ariko bakomeje ngo gutangira kubwira urugomo ku banyamurenge bari baturiye imushasha hariya nko muri plaine za Uvira ibintu bigenda biba bibi cyane none byaje guturika 96 ubwo umutwe wa FDL watangiye ariko mbere kuja gutangira ziriya nterahamwe n'ingabo zatsinzwe z'u Rwanda zakomeje ngo gucura imigambi iyo kwica abanyamurenge n'abandi batutsi ndetse no gutera mu Rwanda nicyo cyatumye u Rwanda rubimenya rukoresheje za ansenyima za gisirikare batangira kohereza abasore b'abanyamurenge bari barangajwe imbere na nyakwigendera Nicolas baja muri ho plateau ko kugira ngo babe bari bacunze bazarinda abanyamurenge igihe bari kwicwa nyine nini nizo nterahamwe ndetse na leta uko yari zishigikiye none byaje
kwihangara mugani w'abarundi ngira ni bo bavuga ko aho umutwe wa Fidel utangiriye intambara y'itiripuka itangijwe n'abanyamurenge iranabitirwa ko nibo bari bafite nk'izina ukira aho ngaho iyo ntambara ya FDL izigira n'isano gute na RCD duhita twinjira ako kandi ni ibintu bibiri ariko bijya kuvukana bivukana ababitangiye ni nk'abamwe FDL yatangijwe n'abakongomani basanzwe ariko imbaraga zabo za Rwanda abasekeye mu Rwanda nibo babatije imbaraga batraininga babo bakeya intambara barayitangira bakomeje kugenda batraininga ariko urebye umusponsor w'iyo ntambara ya Rwanda ufasha FDL iragendigira Kinshasa irika mu butu Kabila aba president Kabila amaze kuba president tibyatinze nko mu myaka 2 gusa sinzi ko yanageze imyaka 2 ntiyageze Kabila isa korogana n'abari baramufashe kugera ku butegetsi aribo abanyarwanda ndetse n'abagande nabuze abanyarwanda ariko n'abagande bari bari kumwe ariko u Rwanda ni ntabwo bari rufashe kukirindi baje gushwana rero ibyo bapfuye nibo babizi bamaze gushwana bararwana rero barwanye baciye mu mutwe witwa RCD hasubiye kuvuka umutwe kandi umeze nk'ujya wa FDL urwanya ubutegetsi bwa Kabila nabwo bari rwabaye bubi uwo mutwe rero ni witwa RCD subije ikibazo warubajije rero RCD nayo yasubiye kumera kujya u Rwanda rwayitije ingabo nizari zigumuye kuri leta nizo ziswe RCD zirwana mu bice bitandukanye zigaruye igisate kinini kandi cya Congo cyahise ariko nsubiza ikibazo wabashije sinacibagiwe kivuga urwango rwavuye nubwo RCD yari yafashe uburasirazuba ndetse ikagenda ikagera kure hariya mu burasirazuba haba muri Sud Kivu cyangwa muri Nord Kivu hahise hahaguruka imitwe myinshi y'abamayimayi igizwe n'abantu bo muri ariya moko basanzwe n'ubundi babanyine nabi n'abanyamurenge ndetse n'abatutsi muri Nord Kivu batangira kurwana abasigaye ba RCD nabo bari barimo abanyamurenge nyine birumvikana barwana kenshi n'iyo mitwe uko iyo mitwe yari abana bahariya yarishigikiwe n'abaturage bene wabo ikaje mu mashyamba ariko inashigikiwe n'abaturage b'abanyamoko bahariya haba muri Nord Kivu na Sud Kivu bikomeza kugenda byongera rwa rwango cyane bigatuma ariya moko ahita yita FDL ko yari abanyamurenge cyangwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse na RCD kandi mu by'ukuri iyo mitwe nta n'umwe abanyamurenge bayoboye yaba FDL yari yowe na Kabila na ba Masasu Nindaga n'abandi umunyamurenge wari urimo ni umukuru ni Dr Bizima Karaha yari umwanya wa ministre ariko imbe ejuri hari abandi bakongomani benshi cyane bamurutaga ariko nyine bakabitwitirira RCD nayo ni ukunguku RCD ivuka abanyamukuru nibo bari bayikuriye haba mu rwego rwa politiki ndetse no mu gisirikare umunyamurenge waje kuyobora RCD ni Maitre Azarias Mirwa yayiyoboye inyuma cyane ari kuwa kane cyangwa wa gatanu sinibuka neza wabanjije Professeur Ernest Wambe Diawamba akurikiraho ngira ngo Zaidi Ngoma akurikiraho Emile Ilunga wa kane ngira ngo nibwo yabaye Azarias Mirwa murumva ni wa nyuma habanjije abandi n'abaministre bari benshi cyane abanyamurenge b'abaministre bari Maitre Moise Nyarugabo na Dr Bizima Karaha muri ba ministre 10 n'ibisago b'abanyamoko yego rero izo ntambara zagiye zikomeza gusembura urwango rwari ruhari gukomeza kuzamuka rukura cyane nibwo rwagije kino gihe nasubiza ikibazo wari wabajije nubwo wenda nabivuze mu magambo arambuye wenda mbere yuko tuva kuri ayo mashaka kuri none RCD iracyakora ko uvuze ko yatangiwe nubwo yakoze mu Rwanda ariko yatangiwe n'u Rwanda iracyakorana n'u Rwanda bimeze gute urakoze cyane mu by'ukuri sinzi uburyo RCD yakorana n'u Rwanda ari ishyaka mu gihugu runaka RCD ni ishyaka rizwi muri leta yaba ishyaka rya politike ntabwo rikiri mouvement politico militaire kuko ryari rimeze mbere rikigira igisirikare
kuvaba reunification guhura ko imitwe yarwanyaga ubutegetsi bwa Kabila ari ama party yarafite igisirikare igisirikare cyaye mashaka cyarawiye gikora igisirikare cya leta asigara na mashaka ya politike gusa kugeza no mu SD nuko nyizi no mutwe wa politike udafite igisirikare udafite intwaro rero biragoye kuvuga mu mutwe wa politike utari ku butegetsi ukora bore n'igihugu runaka ibyo abantu bakomeza kubirebera gusa muri retrovisere mukahise ariko ndegeza ko atari ko bikimeze ko kuva muri 2003 LCD giye muri leta sinumva uburyo yasubira gukorana n'u Rwanda gukorana wenda bavuga nuko ababishinja LCD gukorana n'u Rwanda byenda babashingira kuvuga ngo bazari yasirubirwa na bamoze nyarugabo kubera ko bameze nk'ababyawe cyangwa batangiye politike yabo inzego bagezemo u Rwanda nibwo rwabazamuye kugeza bageze iyo hejuru ibyo niko byagenze mu by'ukuri ariko ntibivuze ngo bazaguma bakorane ko muri politike ibintu birahinduka nimba batakiri muvuma politike wo militaire ikindi parti politike gusa u Rwanda rwayifasha niki yewe numva ntawe yo ntibyo bakorana ngo mubikize ntabwo ngo Rwanda ushobora guha RCD y'amafaranga se ibyo rwose ni ibya bindi byo gushinja nyine ibintu by'ibinyoma bidafite ishingiro ko ntabigaragaza ko RCD ikorana n'u Rwanda yego tuzafata umunsi wenda wo kugaruka mu mateka mu buryo burambuye ariko uyu munsi reka twinjire rero mu birimo kuvugwa uyu munsi nkuko mugenzi wanjye abivuze uyu munsi hari icyo bita M23 uyu munsi hari icyo bita twigwaneho hari icyo bita gumino ndetse n'abandi bagiye batandukanye ikintu cya mbere wenda nabaza kuri iki kintu bwaba ari nk'uburyo wo kuvuga ngo abatutsi bo muri Kongo nabo reka noneho birwaneho reka dukoreshe iyo mvugo reka birwaneho kubera ko urwango nibwo tuvuye kuvuga rwabaye rwinshi reka noneho natwe uhaguruke kama mbaya urakoze cyane simbizi ngira ngo ntawita mu kwirwanaho nta kibazo yagise kwirwanaho ni consequence yuko uba watewe ubikora nk'ingaruka za kiriya kintu kugira ngo batagutsemba batakumaraho icyo giye wirwanaho twirwaneho nuko yahagurutse rero kubera ko leta yari yatereranye abanyamurenge bibasiwe n'imitwe hari ya nonore titangira gufasha iyo mitwe ya magrupa armatandukanye abanyamurenge barataka mu nzego zose babona leta yabihoreye ndetse igenda igaragaza uruhare mu bibakorerwa nibwo kwibumbira hamwe abasore bake basigaye mu gihugu baravuga ngo gupfa badutema amajosi n'abana n'abagore dufe twitabara dukoresheje uburyo bwose buturi hafi ubushoboka bwose nubwo twiganeho rero yatangiye ikomeza kwirwanaho nubwo igihugu cyasenyutse umwanzi yaragisenyagira nko kuri 80% gatoya kasigaye kubera twirwaneho iyo wenda twirwaneho itabaho mu by'ukuri si ugushidikanya nta munyamurenge w'ukiri muri ho plateau ndetse si ho plateau gusa habe no muri Congo yose bishoboke ko baba barahirukana nuko rero twirwaneho yagiyeho nawo M23 ni umutwe wa politike nta nubwo ari uw'abatutsi n'uw'abakongomani benshi b'amoko yose wavutse uharanira inyungu za politike n'ubundi ziharanira muri izo nyungu za politike ariko harimo gucura impunzi zitandukanye z'abatutsi baba muri Rokivu ndetse n'abo muri Sud-Kivu kuko abanyamurenge barahunze n'abatutsi muri Rokivu barahunze ibihugu byinshi babiriho rero ku mutwe wa politiki uba ufite amambisiyo politiki atandukanye biri mu ntego zawo zo gucura impunzi z'abatutsi ndetse n'izindi zose cyane cyane ko iz'abatutsi nizo zahunze ariko muri cahier de charge yabo ni impunzi zose z'abakongomani zahunze ubutegetsi ingaruka z'imiyoborere mibi ku miyoborere mibi niyo yateye ari amagrupa arme yose yahujije abantu umutekano bahunga igihugu ku bwinshi rero
ndatinze mu magambo twirwaneho na M23 n'ibintu bidasa kimwe n'umutwe w'inyeshamba zirwanya leta kubera ibintu runaka bashinja leta itubahirije ikindi n'uburyo bwo kwirwana no kwabaturage rero ntabwo si ibintu bihuye n'ubwo wenda abantu bashobora kubyitiranya kubera ko byose birimo abatutsi ndabaza ikibazo gisa n'ikirimo ibintu bibiri kuri iyo mitwe niba nabyita imitwe n'abanyamurenge barayigize yirwanaho dufite gumino yo hambere yari iyobowe na Koloneli Bisogo na ba Koloneli Makanika n'ubundi bari barimo dufite abanyamurenge bagiye bagwana muri izo ntambara bagiyevuga ariko bikarangira bagiye muri leta bikarangira kandi bya bibazo abaturage barimo bitararangira kugeza kuri none ibibazo birakomeje nibaza bari abantu baje muri leta bagiranye ayo masezerano ko bya bibazo bitaba byakemutse icya kabiri dufite abantu birwanaho barimo gumino na twirwaneho kuki abaturage b'abanyamurenge usanga basa nkaho bakunze cyane twirwaneho kurusha gumino kuki abo bantu niba bagwanirira uburenganzira bw'abanyamurenge badahuza batavuga rumwe sasa umutwe wa gumino yabi ya mbere iri yuvuze yari yobowe na Koloneli Bisogo ndetse na Koloneli Makanika wari umutwe wa politiki wari ufite mu nshingano zawo kurinda abanyamurenge kubera ko kuva kera bagiye bagaragara ko leta itita ku mutekano wabo cyane mu gihe Kongo yabaga itekanye ahandi hose abaturage bafite amahoro wasangaga iriya ruguru ariho abantu babuze amahoro abantu bacicwa abanyamurenge badashobora kugera ahantu runaka inka zinyagwa nono abasirikare bari muri leta bayivamo icyo gihe bigumuye baja muri leta baja muri gumino ariko intego yayo ntigarukira gusa ku nyungu z'ubwoko bw'abanyamurenge hari harimo n'inyungu za politiki kuko nabivuze bari umutwe wa politiki kimwe na gumino ya none nubwo harimo no kurengera abanyamurenge ariko kandi ni umutwe wa politiki ushobora kuvuga ngo umutwe wa politiki udafite ishaka rizwi ngo waba ari umutwe wa politiki yagutse kuko ni gumino gumino so ngo yaba ari ishaka yese bagiraga n'amazina yabo iziba gumino gucyo ariko ugasanga ngira ngo sinibuka neza izina yari ifite ariko iba FRF mbere FRC yabanje kuba FRC kwa Masunzu ya shamba rya General Masunzu inyuma none ya gumino ije iba FRF ahubwo nibyo yari FRF nubwo iyo zina rya gumino yagumye kuhaguma ariko yabaga ifite ambition politiki nikimenyimenyi yaje kwemera kuva mu ishyamba ikajya muri leta kubera ko CNDP nayo yari yarangiye yagiye muri leta nimba mubyibuka neza igiye CNDP igiye muri leta cyage General Rankunda afunzwe CNDP igahita ijya muri leta ikimara kugera muri leta ba General Makenga nibo bagiye ruguru baje gukonvenka abanyamurenge bari muri gumino ba Koloneli Makanika baremera n'abishyamba rirarangira nabo baza muri leta mbese bari basa n'abahuje ibibazo kuko iriya mitwe yose ibyo mu byo yarwaniraga hari harimo akarengane k'umututsi gumino irwanira akarengane k'umututsi muri Nord Kivu CNDP nayo irwanira akarengane k'umututsi muri Nord Kivu ibyo byazaga muri bimwe basabaga leta ko itanga umutekano ariko saho gusa hari hariyo n'inyungu za politiki kuvuga ngo bazaba integre mu gisirikare kandi hazaba imiyoborere myiza n'ibindi n'ibindi byari bigezweho se nk'uko yabibajije kugerwaho ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo ibyo baharaniraga byari bigezweho byari bigezweho ariko n'ubundi iyo abantu basinyana amasezerano avuga ngo muzakora ibi n'ibi n'ibi ntimuza musinyana ibyagezweho gusa buriya mu mishyikirano abantu bemezanya ibintu none mugatandukana mugiye kubishyira mu bikorwa rero leta ya Kongo ni nk'aho yabemereraga ko izakora ibi n'ibi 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 yamara ntibikore turabizi nka M23 ririya zina ni silibaze y'amasezerano iyo muri
bibiri n'icyenda igihe nyine sende pirangiye basinyanye amasezerano muri 2009 ku minsi 30 ku minsi 43 y'ukwa gatatu leta ngo imare ntiyemera gushyira mu bikorwa ibyo yemye nijo cyaje gutuma uriya mutwe ni nka SNDP yongeye kuvuka none ihindura izina igitiriye aya masezerano mouvement de 23 mars niko babyita mu France mbese ni umutwe wavutse ushingiye kuri ariya masezerano basinyanye leta iganga kuyubahiriza urumva rero na wenda gisubizo cyabaye kirekire ariko bazabaje muri leta yababwiye ko izakora ibi n'ibi byo bavuganye ariko leta yamara ikicekeke bikaba ngombwa ko basubira kwegura intwaro reka tuje uyu munsi turi ku minsi 28 aho muri Kenya harimo habera ibiganiro byo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo no mu burengerazuba bwa Congo muri ibi biganiro hitabye imitwe igera kuri 40 ivuye hariya ariko nanone haza n'amashaka atabugamiye kuri leta ni ibiganiro biyobowe na President Ndayishimiye ari uhagarariye East African kuri none Congo yaserukiwe na Ministre w'Ububanyi n'Amahanga Christophe Lutundula ariko harimo n'abandi bayobozi barimo bashaka amahoro nka Uhuru ex-president Juan muri ibi biganiro rero nta muntu waserukiye M23 wajemo kandi nico kibazo kiri hariya nk'umusesenguzi urabona biri butangiki ni ibiganiro bifite kugira iminsi 6 okay mu byukuri uko mbibona nimba rukubikomeje ibiganiro bikarangira M23 idaserukiye cyangwa idatumiwe njyewe ndekereza ko nta kintu bizageraho kinini kubera ko mu magroupe arme ari active cyane M23 ngira ngo ishobora kuza ku mwanya wa mbere kandi niyo yavugishije amagambo menshi ibihugu muri iyi minsi ariko ntiyabaye muri ibiganiro nk'iyo mitwe 40 ngaho uvuze yose uretse umutwe wa Gumino w'abanyamurenge iyindi yose n'abamayimayi bamoka atandukanye iriya mitwe mu by'ukuri n'abariye ba leta ntabwo irwanya leta ni imitwe yagiye izayita ngo ni imitwe ngo y'abatoktoni ngo yaje kudefanda ubutaka bwabo ngo udatwarwa n'abanyarwanda mu yandi magambo n'abakorana n'abafatanyabikorwa ba leta ibyo baje kuganira ni ibiki ko bazarwanira abantu hazaganira abantu wenda bafite ibyo bapfa barwana iriya mitwe ibayishakira gusa ngo bayentegere mu gisirikare kwese ko nabyo bigoye ubu ngubu amategeko ntabyemera muri Congo ni uguta umwanya w'ubusa nkaba byenda bizajya kugeza ku musozo w'ibi biganiro M23 nayo yarahamagawe yaraje ikaba yaje mu biganiro ariko niba bikomeje gucya kugeza birangiye njyewe ndekereza ko nta kintu bizatanga rwose leta ya Congo yamaze kukwanzura ko M23 ari umutwe w'iterabwoba utekereza ko wenda hashobora kuzabaho kwisubira kuko ngira ngo leta mu mategeko kuganira n'umutwe w'iterabwoba ngira ngo ntabwo bikunda bizasaba kwivuguruza kugira ngo babatumire niba ngo banavuga ko atari n'umutwe w'iterabwoba ko yatumwe n'u Rwanda bemera ko ni M23 okay leta ya Congo kwivuguruza ntabwo ari gitangaza n'ubundi urebye ubu ngubu bagabanyije kuhita umutwe w'iterabwoba bashyize amakondisiyo yo kuganira urebye ni nk'aho leta yatangiye kwemera kuganira nuko igifite kondisiyo zigoye niba mubyibuka muri iriya myanzuro yafatiwe i Rwanda muri Angola leta yasanze kondisiyo zivuga ngo M23 nive mu birindiro ijambo rya mbere ibanze ihagarike imirwano icya kabiri bave mu duce twose bafashe kuva intambara y'ubuye mu ntangiriro z'uyu mwaka urumva iyo babikora leta iba yaremeye bakaganira nibo banze bumvishe ziriya kondisiyo zigoye barabyanga tekereza ko ariyo mpamvu leta itemeye ko baza muri ibi biganiro
nuko batubashe ibyo yari yasabye ubunyine icyo umutwe witerabwoba ni ngaho kigenda kitari kuvugwa ndegeza ko iyo babikora rwose leta bari kuganira kugeza ubu ngubu rero ko M23 ihagaze wenda ubirebeye mu ndorerwamo zawe umva ko ikomeza urugenzi cyangwa bizagira aho ngaho nayo nyine kurikiza ayo mategeko ya leta kuko usanze bikunze abantu bose bashaka inzira y'amahoro y'ibiganiro. Ok ntabwo ndi umuhanuzi mondereko ariko nshingiye ku byo M23 yatangaje yonyine nyuma iriya myanzuro yafatiwe i Rwanda icyo guhagarika imirwano yavuze ko n'ubundi iyo yari yarasinye icyo bita cessez le feu unilateral ku Rwanda rwayo yonyine yari yarasinye ko ihagaritse imirwano icyo cyo yaracubahirije ariko iyi reserva droit yo kurepliquer mu gihe bajigaje ibitero izirwanaho rero nimba leta yubahirije cessez le feu M23 nayo irayubahiriza ariko icyo kuva mu birindiro icyo yarahakanye kaba byendikaza kwisubiraho ariko kugeza ubu ngubu yavuze ko itazasubira inyuma habe ni santimetero imwe baragwanye wa gatandatu baragwanye kandi bongera gukura leta mu birindiro rero yes bararwanye buriya ni nkaho byenda bishoboke ko leta yabateye kuko baravuze ngo bo ubundi bari bagize cessez le feu unilateral ikibazo ni leta ibatera bigatuma nabo barwana birwanaho bityo bakayirekusa bakayigiza inyuma ubundi biterwa n'iki kuba Sud Kivu na Nord Kivu irimo imitwe yitwaje intwaro igera ku ijana ariko kuri none leta yagurukiye kugwanya M23 kandi ugiye muri za ituri ziriya provinces zindi ADF na AFDL ni FDL bica abantu ejo bundi mu minsi ishize numvise muri ituri bica abantu 25 bafata n'abandi barabatwara captive mu mashamba ariko leta iri muri silence ariko M23 irahagurukiwe cyane ubona ari iki kuba ariyo yibasirwa cyane M23 mu by'ukuri niyo yibasiriwe cyane bitewe nuko bayita iy'abatutsi kandi abatutsi nkuko twatangiye tubivuga bafite uburyo Kongo yamaze kubishyiramo nabi cyane kuko abayobozi ba Kongo n'abantu bavuye muri aya moko bafite ya myumvire cyangwa rwa rwango nko muri Sud Kivu na Nord Kivu hari amoko menshi cyane kandi agiye agira abategetsi benshi muri leta hejuru abo bayobozi rero iyo bamaze kugera mu nzego zo hejuru bakomeza kuintoxika abandi bababwira ububi bw'abatutsi ndetse bagahimba n'ibi bintu byabo ndimo kumva ngo ni teori ngo ya complot ngo barashaka kubarikaniza Kongo kuyicamo ibice mbese abatutsi barashaka kwigarurira aka karere ibintu bene bidafite aho biva ariko nyine leta ikabyumva cyane kubera ko irimo baba extremiste basanzwe banga abatutsi n'ubundi bamaze kugeza iyo ideoloji mbi y'urwango kontra umututsi mu bushorishori hejuru ikimenyimenyi nuko byenda ngiye gusimbukira handi uwo uvuga ngo ibintu leta ya Kongo yakoreye abanyamurenge ntako bayigize kugeza nawe isprima komine rero so kuyisprima yaravuze ngo ahagaritse ngo installation ariko ni nko kubura uko abigenza aba yarayiranduye nuko amategeko asa nakimukumiriye baba barayikuyeho kubera ko gusirimwa abanyamurenge yavuze ko abanyamurenge ari abakongomani nk'abandi icyo si gitanga icyo si ikintu kinini cyane nta bakongomani nyine ntiyabeshe ako si ikintu kinini wa perezida yoshimirwa ibaze gushimira perezida ngo yavuze ngo abanyamurenge ni abakongomani nigeze kumva n'abandi bantu basa n'ababishima ntiwaremera witekereza ibyo bintu uko icyo ni ikintu kinini ngo yakoze abanyamurenge ko bayemera ko ari abakongomani kandi ari bo arabafite mu nzego zose za gisivili n'iza gisirikare ariko akabica inyuma kandi ariko akabica inyuma bagataka ntiyumve hagasubira agafasha bashaka kubakura iwabo muri make rero hari complot cyangwa sinzi uko nayita hari umugambi ukomeye wo kurwanya abatutsi kandi ufitwe n'ubutegetsi bwa Kongo
kubarwanya nuvuga ngo bashaka uyo wa neutralize bishobotse babirukane muri Congo cyangwa se babitse hasi uzasigara nyina zakibugufi cyane niyo mpamvu bibasira umutwe wa M23 kandi bawibasiye gucyo se ibyo bumvikanye cyo muri 2009 leta ndana kimwe yakoze mbese ufite impamvu zo kubaho kuko ibyo basezeranye na leta ntana kimwe bashize mu bikorwa ariko yamara ikumva igomba kurwanya itawutega amatwi ngo yumve ibyo usaba izabishyira mu bikorwa Maître urebye ico abakongomani bavuga baturanye babanyamurenge cyangwa se batuzi muri rusange bavuga ko ari abashitsi kandi bagomba gusubira iwabo kandi nibyo baharanira n'abanyapolitike baho nibyo bababwira kandi urebye un grand nombre y'abo bantu bamaze kuba impunzi muri ibihugu ubona ariko icakorwa none solution kugira ngo iki kibazo gihagurukirwe sino ubona bitazarangira koko umugambi wabo ugeze kuri reside kuko nimba uyu mubare umaze ugeze hano muri Kenya ugasanga abasore b'abanyamurenge bahari ukaja ahandi ugasanga abanyamasisi mu by'ukuri ubona mu gihugu abasigaye ari bo bake ubona ibi bintu bizarangira gute solution none njye batekereza ko solution ibi bihugu solution iki kibazo nako ni ugusobanukirwa abantu bagakanguka hari abantu benshi bataramenya ko leta yahagurukiye umututsi wese utuye muri Congo ndetse batangiye n'ibindi bintu byo guhakana ko nta mututsi w'umukongomani wa umututsi n'umunyarwanda bahakana mbese existence y'umututsi ku butaka bwa Congo mwagiye mwumva amavideo atandukanye y'abaextremiste benshi b'abakongomani ariko n'abanyamurenge hari abarimo batemera ko ari abatutsi ndetse kuba bitwa abatutsi aco kibateje ibibazo hari abo ngabo ni babandi bamaze kwemera ibe imugani w'imvugo y'abasore kubera barabyakira bibesha ko bikuye iryo zina ngo ribatere ibibazo wenda bakorohe ntibamenye ko ikibazo bafite ari isura yabo uko basa nicyo kibazo kibazo si zina ry'ubwo nubwo bakwita irindi zina ryiza kuba kongomani ariko bagisa kwa kundi ni ahandi hawo rero subije ikibazo warumbajije ariko utaranagisubiza aho ngaho kubera ko iki ni kiganiro tudashaka kuba dusiga abadukurikira mu muruhirahiro nubwo kuri none abanyamurenge bavuga ati leta iratwanga yatwanze kuva kera yaduhemukiye hari n'abavuga bo n'ubundi bahakana ko abanyamurenge atari abatutsi nabo berekana ko abitwa abatutsi bene wabo nabo bashobora kuba baragiziye bakabahemukira nabo nta kizere cyangwa nta mpamvu yo kubegera nanone bagomba kwitandukanya nabo ndagira ngo ico gisubizo rero iyo solution tuyirebere hamwe mu gihe abanyamurenge noneho leta ibanze na bene wabo bakavuga ati bariya nabo baraduhe mu gihe tubaveho igisubizo cy'abanyamurenge cyangwa cy'abatutsi dore ko ari na peuple minoritaire mu gihugu kizaboneka gite Okay, urakoze cyane. Ndagira ngo umuntu umwana nubwo yogirana ibibazo na se cyangwa n'abavandimwe taza yihakana wa muryango. Ku rugero wenda tuvuga abanyamurenge dufite tugiye tugira abantu bamwe bagiye ibibazo mu miryango. Kimwe nuko abandi nabo babigira handi. Nta muntu uragira ibibazo ngo namara nimba yarumunya byinshi ngo avuge ngo njewe kubera ibyo abanya byinshi bankoreye. Kuva uyu munsi mvuye mu banyabyinshi ngiye mu basita cyangwa ngiye mu basinzira ibyo ntibizabibaho nubwo mwagira ibyo mupfa ntabwo byatuma uhindura uwo uri we kuko nubwo ukwihindura nanone abakuze bazakomeza bakwite wa wundi uwo uri we ukuri mu by'ukuri nkumva iyo ndi yaba impamvu abantu bari mu isi y'ibibazo yo gushwana n'ibindi bakarwana bavandimwe abandimwe bamaze imyaka barwana kuba abana babiri bavutse ba mbere ku isi bahise umwe yahise yicundi birakomeza ibyo ni ibisanzwe ariko iyo abantu bahindukanye ntibiza bituma uhita uvuga ngo reka nihindure ndasanga ubwoko n'uyu nguyu nimba twaragiranye ibibazo abavandimwe bararwana umwana na se bararwana ibyo ni ibintu bisanzwe ariko tureke nuko byenda ngiye kubitanga nka recommendation kandi tukiri mu kiganiro ariko ndimo gasubiza ikibazo babajije ikibazo cy'anyuma hafi no gusoza ikibazo utarasubiza babajije icyo abantu bagomba gukora mu by'ukuri abantu bagomba gukanguka bakamenya ko iki gihe ari cyo kwishyira hamwe
leta ya Kongo abatarabimenya babimenye yacuze umugambi mu buryo systematique bwo kutwirukana irawunonosora neza ushakira nabatera nkunga n'abatere mu nzego zose rero nta bundi buryo abatutsi barwanya uwo mugambi n'ukwishira hamwe tukishira hamwe twebwe n'abantu mu majyaruguru muri Nord-Kivu dore ubu nyine narimbuze twebwe abanyamurenge nyine ni Sud-Kivu na Nord-Kivu ubu nyine barimo bararwana biki muri M23 nubwo irimo nabandi ariko kubera ko ari bo barenganye cyane bafite impunzi nyinshi hanze abandi bakongomani nabo barahunze ariko ni ibibazo bya security mu ndahunga guhita iciwe ariko ntibigeze bibasirwa ngo bahunge nta bitero byaje bashaka ngo ubwo ari barunaka bitandukanye n'abatutsi baba mu Nord-Kivu cyangwa se abasud-Kivu rero tugomba kwihuza tugashigikirana tubafatana mu nda niho tuzagira imbaraga uko baravuze ngo ubumwe n'imbaraga turi ba minorite nk'uko mwabivuze ntabwo ba minoritere bigabanya muzambaraga nk'iyo twari dufite ngo dusubire tuzigende tuzitatanye dushigikirane nubwo umutwe w'M23 uhawurwanira kure y'iwacu ariko ku ruhande rumwe kurafasha abanyamurenge kuko kuratuma zambaraga leta yashoraga isengera abanyamurenge zigabanuka ikazishora hariya kubera ko iremerewe hariya mu by'ukuri mwumva abantu bagombye gufatanya muri ibi bibazo tukareka ibintu byo kutuvangura by'amadivisiyo tubigabanye cyane kuko abaturwanya bo bishize hamwe bafite amakoalisiyo izo mayimayi zose wumva zigiye zigira amakoalisiyo manini cyane muri make ni ukwishyira hamwe tugafatana mu nda tugafatikanya guhangana n'ikibazo kitwugarije twese muri rusange yego twese muri rusange nk'abantu bo muri este yaba Nord ndetse na Sud ariko ndagira ngo dusoze ikiganiro cyacu by'umwihariko wagira ubutumwa bugufi wenda uha abanyamurenge by'umwihariko nubwo tuvuga gutyo natwe amacakubiri harimo bamwe bati na abandi ni abangaba muri message n'ubundi y'ubumwe wari umaze gutanga dusoze ikiganiro by'umwihariko ku banyamurenge urakoze cyane by'umwihariko ku banyamurenge nababwira ko tuve mu tundu two gusubiranamo nabonye mitwarite ya Kinshasa irimo ibibazo n'ibintu biteye isoni cyane kubona ibintu abantu bari bakorewe genocide kuvuga ngo bakore ibintu nka biriya ni ibintu bigayise cyane abantu barimo baricwa bamara bonyine ngo batangiye gupfa utundu tw'ubuyobozi bwa za mitwarite abantu bize baba intelektuele ni ibintu bibabaje cyane hanyuma tugasubira tukagira ikibazo cyo gushigikirana mu mafuti ngubwo ari mwene wawo mwene wanyu nimba arahanga nimba aragenza amafuti murahitamo umuyoboka mukurikire ngo wagira biwe nawe ibyo bindi tugomba kubirenga kuko nidukomeza muri izo nzira kwirwanaho bizatunanira usange twese turahombye baratumenesheje dutaye gakondo yacu kuko twese bizatubabaza rero bavandimwe ubu divizio tubwihorere ndabizi wenda kuvuga rumwe ntibyoroshe ariko abantu bo kuzuzanya ubu ngubu dufite ibice bibiri bamwe bari bashigiye twirwane abandi bari kontre twirwane bakaba muri gumino na za nationaliste na za FFM ndiki aba cyane hariho gumino gumino na ba na ba nationaliste ndetse zikorana na mitwarite ya Amerika sigitangaza kuba mu bice bitandukanye ariko buri banda aho bari ni mushira imbaraga hamwe imbaraga umwe n'umufasha muyifasha igira imbaraga kuko turabizi ni igira imbaraga izakora ku nyungu z'umunyamurenge nayo ariko mureke kuvuga ngo dusenye imbaraga z'abangaba kandi nibananirwa mwese muzirukanwa mwaranyazwe mwese mwirukanwa ibanyu agasigiye gatoya twese tuzakabura twese tubabare rero abanyamurenge mukomeza aho muri buri bose aho bari bahafashe ariko birinde kurwanya urundi ruhande kuko ni mu mari imbaraga zihari ni ahandi umwanzi arabashaka mwese bari andi bazatsindwa ngo mwebwe mutsinde cyangwa se mugire izindi nyungu mubona aho mu rundi ruhande mwita ko muhanganye batabonye rero ubumwe ni bwiza cyane kandi
kubera ko dufite intego yumvikana imana iri mu Rwanda rwacu ngo turarengana ntacha twakoze kuvuga ngo leta igera bifata umugambi bene uriho kwirukana abana bayo mu gihugu rero twishira hamwe tuzatsinda ikiganiro reka tugisojeze hano Aimable kugushimira kuko twabanye mu kiganiro nanone dushimira umutumirwa wacu Maitre buri wakoze kwita ubutumire bwacu ariko turagusaba kuzaduha umwanya tukaganira ku mateka by'umwihariko kuko ubwo ibiganiro by'amateka kandi buri umuntu angana n'amakuru afite abenshi muri twe nta makuru bafite bityo bituma bagira ubuyobe bakagira fanatisme bakagira amacakubiri kubera wenda kutamenya ukuri ndagusaba kuzaduha umwanya urambuye tugakorana ikiganiro ndetse byaba na ngombwa tukagiha abantu bagatanga commentaire kongera tukagaruka kugira ngo abantu bamenye ibi birakenewe. Nanone dushimire mwebwe mwadukurikiye muri ahatandukanye iki kiganiro muzakibona kuri Papa Legend TV, kuri BMC Legend TV, kuri Menya Mateka TV. Nanone muze mutanga commentaire, mukore subscribe kugira ngo ibindi bihanyura muze mukomeza mubibone. Turabashimiye rero ni mukomeze mugire ibihe byiza turi kumwe nawe ubutaha.